Chapitre ya mbere itangira ndaye amajoro ku gatara kuri doro, nibese abandi bagiye kuryamana, aho ngeweho ndaho nandika agapapuro, ndamurahira urukundo atazabona ahandi, ku masezerano menshi yo kuzamutetesha, nkamurinda amara n'inzara ya chômage. Gusa ntumbaze rwose ngo bizaca hehe, niba bizaca mu iguma cyangwa tuzarya minerval, nanjye sinzi. Iyo ni amour scolaire. Chapitre ya kabiri itangira twese dusangira ijambo, buri wese mu bari aho mbaza agasubiza yego cyangwa se oya. Mpera ku bari banyicaye imbere. Ntese barahara bakundanye muri scolaire, nyuma birarenga baza kubana? Barahara bazirikanye amasezerano bahanye, nyuma bahindura ibigo bagakomeza umubano? Koko barahara babyaje umusaruro y'amacenga ya bujura yo kugurukana préfet? Barahara babuze igice cyabo cy'umutima nkanjye kubwo kugishora mu rukundo imburagihe? Ese bamwe twafanaga baje kubana, bamwe bambaraga ibisa baje kuramba, cyangwa nabo byarangiriye mu mafete na za kakawete nihitiraga? Ese bo bandi tutajyaga dutereta tukiga, duhurira n'inyasito gusa mu ishuri no ku murongo wa subuha, abandi tunywa inyuguti, nta mwanya wo guterera inyoni dufite, twaje kugira hanze ubundi tuba abagabo? Ko tukiga baduhimbaga ba mashyimbo mu kuyobya indege, tukitwa inzobere, tuti nta mutahira uwundi utana no kuvuga inka, ntiwabona umwanya wo kuzirika ngo ugende mu izo nshyushyu. Koko se nibyo, cyangwa iyi ni amour scolaire? Icyo kintu muri uwo mwana wanjye. Chapitre ya gatatu iraba umwanya w'ibibazo bibarizwa muri rusange, buri umwe agasubiza ukwe. Nkawe nkubaze, ere nkubaze, bari guteretete? Wari gutereta utubundi ukunda agakoma ku isaha y'uwejyaga kugira uhagaze muroroshe, ukuboko kumwe gucigatiye imbani, ukundi kuri simbinda, wagira Imana izo mpungane ziza, ubwo amatora akaba ahuye n'umuseseri, nuko uwo munsi ukagahenge kumwe usuka uvuze ikondera, uko ukuyeho imbeho ugahamiriza. Nkubaze, wari gutereta bro? Ha? Wari gutereta utubundi urinjaba, uvuga ko nta mwanya wabona wo kurara ucafuza, kwambaraga ishati icyumweru kigatoboka ku gasiro gakawe, ko n'ubundi ntaho uri bujye n'inyusi yawe iganira amakuru y'ibihuha? Abantu nkawe se tubarondore, tubarondore inde? Ha? Nihitiraga. Wari gutereta ute? Wari gutereta utubundi uri umunyaziya, mu gihe abandi bitegura izo weekend, wowe urabaga uri aho ugaragura ubwato, witegura iryo joro nanone kongera kwambuka ikiyaga. Wari gutereta? Wewe wari gutereta ute? Wari gutereta utubundi wirirwa mu rubuga rw'imikino nyuma y'amatuwarete, mu gihe abandi babaga bafata uturimbo tw'urukundo mu mutwe, ko wabaga uri aho wirirwa muri beti, ubundi uri aho uburana ngo twaguze kanaka, uti none nitutagitwara nzahita nirukanwe. Wari gutereta ute? Wari gutereta ute? Wowe seki wari gutereta ute kandi wari gakayi, wirirwa ucungana ku jisho na ntuza ngo atagucaho, amarushanwa muhoramo ari uko mufite note, ngo ate ejo badakota bakabakata amanota? Ese ubu muracyazifite ra? Ha? Enjoy. Wari gute uwo nawe? Wowe se wari gutereta ute? Wari gutereta ute warakundaga kunyunyuza icyitwa igitotsi cyarakurongoye udakowe, ubundi ukabyuka ujya gutera ritani, bagufata ukamara icyumweru cyose wicingwa? Uwo mwene mana wari bwemere ubundi kwishyiraho uwo musaraba ninde? Wumva wari bumukure hera? Ha, amour scolaire. Chapitre ya kane nungutse akantu, ariko si ko numva abahungu nsa n'abakaniye cyane, ubundi abakobwa bo n'ishyashyara. Ha, tubarondore arahera ubundi tubabaze. Ubundi ko nshimiye, wari guteretwa ute? Wari guteretwa ute wigira umunyamasengesho, usenga buri munsi nk'aho aricyo cyakuzanye, nugerageje kwegera utumwereze cyo aravuga ngo nta n'ubu se aracyavuga ngo ra? Ha! Ese ubundi mbabazi, ba bantu basengaga twiga turangije baje kuba iki? Twadukundi twarajepura twabo, nyuma twaje kujya he? Kubu dusigaye duhura nkabona nabo haje gushya, basireye ku mbuga, abandi banywemerera, cyangwa bigaga Imana nayo baminurije rimwe nyamanza ntiyitiraga. Ubundi bari guteretwa? Ariko mbabazi, ese ko twiga hari abo nabonaga bitwa ngo abagafashe mu kigo, rimwe nkanagira ngo ube ikigo kibishyura minerval, couple kuri bo barigize nk'imiryango izwi na leta, ngaho ngo ntibavugwa, bamwe ni abayobozi mu kigo, abandi ngo ntibambara uniforme, basohokera ikigo mu mikino, abana bose mu kigo ngo barabasariye, no hanze se niko birira? Cyangwa iyo turangije ishuri ubundi nibwo tuba turitangiye twese, ubu intero n'imwe nidukunda Rayon? Njye nkunda Rayon, nyamara mwari sérieux. Ariko hari abandi ahambaza, ese ko nabonaga tungana mwatuvuyemo dute? Ni gute utinyuka gushinga urugo ubizi neza ko tungana, maze nta soni ukajya ukampamagara ngo nyonyo? Ubwo rero urashaka kunteranya no mu rugo ngo bagire ngo ndakuze umwana w'ejo mu gitondo. Ubimenye ko tutaziranye, umunsi twahuye uhetse uruhinja uramenye utazandamutsa, hato ntazabwira umukecuru nimufashe dore arasaba. Ntawe muzi mada, ndacyakeneye kubaho. Fini yabyaye finite ryari amour scolaire? Ha, ugira ute? Ha. Maze dusoza iri somo, muze dukore revision. Nkurikije igitabo cy'amategeko agenga ababeshyanya, iya nkuru scolaire umenye ari igihuha. Gusa mbabazwa n'ukuntu gusiza mu gihe cyiza cyo gukunda, hamwe uba utaramenya icyitwa kubeshya mu byiyumviro by'ukuri ari nta mibare yindi, ugakomeza ukizirika ku marangamutima ataramo w'ukuri, akazajya kuza waramaze gukayuka, utakifite mu mutima amagambo yarwo, usigaye yumva akagusetsa. Wabona abo mutawubukera iyo mirengwe namwe izabashiramo. Amour scolaire, iya amour scolaire ni umwe mu mihindo nabonye itaramba. Njyabo nzuhira n'imbarwa, ugira ngo ndabeshya. Bwiza yakundaga Mugema, umubyeyi akunda nibyo byiza. Urwo Samu yakundaga agira imbabazi ntirwaruta urwo Mutabazi yakundaga Karangwa. Naho urwo nakunze Umutoni, uyu munsi ampabimenye nashisha numva none bari he? Question mark. Mwana wa mama, ushaka wakwirinda inyuguti bigishoboka, ibindi ni ama théorie. Kure nabonye rugera no kwicarana muri filime, uwo mwanya ukajya muyuta byakora agashya, umwana akagwabiza umutashye, ubwo ukajya kuryama usimbuka nk'isake, utinisha umuzungu mwirabura mubi n'ukapfa n'ubundi. Murakishyuka mwishime, mugabeze amacumu y'abanzi, ingoma zihawe imirishyo, kuko u Rwanda ruzira umwari.